7 nk'izi saha rero twe mu rugo. Ubwo nabaga maze kuvomera abantu bose muri karitsiye, namaze kubara amafaranga yanjye nakoreye. Ubwo nkahita ntangira ngatekereza ahantu ndajya kurya ya mbere. Ubwo ngashaka ahantu naruza avoka ibe biryoshye, ngateka ngutera n'ikirindazi cyangwa ubushera. Umva, nkabipakira urabona gutya ngana buno, uzanye imizozo ingumi yanjye nagukubita ingumi ni mu bitaro hafi. Kubera ko ngenda rya. Karabaye. Noneho Niyori ahuye na Soso. Soso we na Niyori noneho barihuriye. Guys, noneho filime yacu Ibanga igiye kuba ikindi kindi. Niyori na Soso barihuriye, kandi turabizi ko Niyori na Soso bataziranye, ariko turabizi ko Soso azi Kiramani kurenza ukuntu azi abandi bose. Ese guys, noneho Soso kahuye na Niyori, yaba agiye kugira ngo ni Kiramani wahindutse? Ese Niyori muri kubona noneho atagiye kuba agize amahirwe menshi? Niyori Imana igiye kumusekera, Niyori amahirwe agiye kumusekera, Niyori agiye kugira ibyishimo. Guys, ese wowe uri kubona Niyori atagize amahirwe? Guys, niba bwo rwanda ugeze hano kuri Venke Empire, nkwaha ikaze. Ndagusaba kugira ngo wakora subscribe niba uri umukunzi w'Ibanga, ndetse unatanga ibitekerezo byawe kugira ngo ube wambwira ukuntu uba wumva kuri filime yacu Ibanga. Niyori bwa nyuma na nyuma yarabuze umuntu wo kuba yavugisha, bwa nyuma na nyuma ahuye na Soso. Niyori bwa nyuma na nyuma noneho agize Imana ahuye na Soso. Ese guys, urabona Niyori noneho atagiye gutombora? Niyori amahirwe aramuziye, Niyori ibibazo byawe bimwugarije kino gihe bigiye gushira. Guys, niba uri umunyamuryango wa filime yacu Ibanga, ndagusaba kugira ngo ube wakurikirana kino kiganiro mpaka kirangiye. Icyo musaba ni ukugira ngo ube waba umunyamuryango w'ibikorwa bya nyuma ariko kubagezaho umunsi ku munsi. Niyori aratomboye, ahuye na Soso atari yabyizeye. Niyori ahuye na Soso, karabaye. Niyori ibyari bimuriho byose bigiye gushira. Niyori na Soso barihuriye. Guys, ese wowe uri kubona Niyori atariyo mahirwe ye ya nyuma asigaranye mu buzima bwe kuba ahuye na Soso? Guys, niba aribwo bwa mbere ugeze hano kuri Venke Empire, murabizi ko ibikorwa byose mba ndi kubagezaho umunsi ku munsi ari mwe mba ndi gukorera. Guys, filime yacu Ibanga murabizi ko noneho yafashe indi ntera. Kiramani ndetse na Soso, ibintu Kiramani ndetse na Queen, ibintu byabo byafashe indi ntera. Kiramani yakomeje kwizinga mu magambo amwe, none ibintu byamubanye ibindi bindi. Kiramani yakomeje kuba yagira ngo areke ngo agume amenyane na Queen, none Queen byageze aho none bimubana ibindi bindi. Kiramani twari tuzi nk'aho ari we utereta, ujya gutereta bitari ibya nyabyo. Kiramani twari tuzi nk'umushuti wa Queen, noneho Kiramani twasanze noneho ari we James. Ese guys, muri kubona noneho Kiramani ibi bintu byo yajemo biramugwa amahoro? Kiramani twari tuzi nk'umuntu w'inshuti ya Queen, noneho tuje gusanga ari we mukunzi wa Queen. Ese guys, Kiramani uri kubona ko bino bintu nakomeza kubizamo neza azatsindira Queen bigakunda? Guys, niba uri umukunzi w'Ibanga rero, murabizi ko ibikorwa byose mba ndi kubagezaho umunsi ku munsi ari mwe mba ndi gukorera. Murabizi ko ubu ngubu tuvugana Kiramani nta mwanzuro ufatika yafata kugira ngo arebe uburyo yatsindira Queen bya nyabyo. Ese Kiramani arerura abwire Queen ko ari we James? Ese Kiramani biramushobokera kugira ngo yerure avugishe ukuri kose ko ari we James? Guys, Kiramani urabona hari uburyo yabivugamo akerura neza ko ari we James? Guys, biragoye. Icyo ngusaba wowe ni ukugira ngo watange ibitekerezo byawe, umbwire ukuntu wiyumva kuri filime yacu Ibanga. Kandi murabizi ko ibikorwa byose mba ndi gukora umunsi ku munsi ari mwe mba ndi gukorera. Ese guys, wowe. Uri queen, Killaman akaza kukubwira ngo ni we mukunzi wawe mumaranye igihe muziranye, ndetse ibintu byose ufite niwe ubiguha. Ese guys, wamukorera iki? Ese wahita umukatira cyangwa se mwakomezanya? Ese guys, ari wowe wisanze muri situation, wemera ugakomeza gukundana nawe cyangwa se wahita uca izawe nzira nawe agacize? Guys, icyo musaba wowe ni ukugira ngo watange ibitekerezo byawe, wambwira ukuntu wumva kuri filime yacu Ibanga. Kandi murabizi ko byose mba ndi gukora umunsi ku munsi mwe mba ndi gukorera, kandi murabizi ko mwe mudahari natwe ntitwakora. Ese guys, utekereza iki kuri filime yacu Ibanga? Ese filime yacu Ibanga uyitekerezaho iki? Ese filime yacu Ibanga ubona ahantu iri kagana ari ahantu heza? Ese filime yacu Ibanga ubona uko imeze ariko yakagombye kuba imeze? Guys, niba uri umunyamuryango, icyo ngusaba ni ukugira ngo ube watanga ibitekerezo byawe kuri filime yacu Ibanga, cyangwa se niba uri umunyamuryango filime yacu Ibanga, ukaba uri umunyamuryango wa Miss Nyambo, ndagusaba kugira ngo ube wakora subscribe hano kuri Venke Empire kugira ngo ujye waba umunyamuryango wuzuye. Guys, ese wowe kubona Killaman zamwakiye, Killaman uri kubona hari andi mahirwe afite yo kuba yabwiza Queen ukuri bitari kino gihe? Ese urabona Killaman hari irindi hirwe na rimwe afite ryo kuba yajya imbere ya Queen akaba yamubwiza ukuri ku biri inyuma y'ibi bintu byose ajya akora? Guys, niba uri umunyamuryango, wowe wenda gusaba kugira ngo wagira Killaman inama y'ikintu yakora kugira ngo abe yabwiza Queen ukuri kose ku biri inyuma. Guys, Killaman ubu ngubu tuvugana ntago azi umwanzuro yafata kugira ngo abone Queen yacururutse. Killaman ntago azi umwanzuro yafata kino gihe ngo abone Queen ari ahantu hamwe. Guys, rero niba uri umunyamuryango, icyo ngusaba ni ukugira ngo ube wakora subscribe no kuri Venke Empire, ubundi tugakomeza tukagendana mu bindi bikorwa byose mpande kubagezaho umunsi ku munsi. Guys, Nyambo nawe yariye karungu. Nyambo nawe ashakisha uburyo ubwo aribwo bwose yabonamo Niyori. Nyambo ashakisha kugira ngo abone niba yabona urukundo rwe, ariko turabizi ko ubu ngubu tuvugana ubiri inyuma ashaka kubyitambika byanga byakunda. Yves ashaka kwitambika urukundo rwa Niyori ndetse na Nyambo. Yves ntabwo yemera ko Nyambo yamuva iruhande. Yves ari gushakisha uburyo ubwo aribwo bwose bwatuma Nyambo bagumana. Yves ari gushakisha uburyo ubwo aribwo bwose bwatuma Nyambo amuguma iruhande. Guys, ese wowe uri kubona Yves aremerera Nyambo kugira ngo abe yajya gushakisha Niyori mu mujyi? Ese guys, urabona Nyambo we Yves aratuma atajya gushakisha Niyori mu mujyi? Guys, turabizi ko Yves buri kimwe cyose yagikora kugira ngo Nyambo atabona uburyo yasohoka mu cyaro ngo abe yajya gushakira Niyori muri Kigali. Turabizi ko Nyambo nubwo yamara amashi, turabizi ko Yves we ibikorwa byose byo ari gukora umunsi ku munsi aba ari ukugira ngo ntabone Niyori Nyambo amubona. Turabizi ko Yves ibyo yashatse bizagerwaho. Ese guys, urabona Yves nakomeza guhishira Niyori, urabona Nyambo azageraho akamubura cyangwa se azamubona? Guys, niba uri umunyamuryango wowe wa filime ya Kibanga, icyo ngusaba ni ukugira ngo ukurikirane ibikorwa byose mbane kubagezaho umunsi ku munsi. Niba uri umunyamuryango, kandi murabizi ko ibikorwa byose mbane gukora umunsi ku munsi ari mwe mbane gukorera, kandi murabizi ko kugira mbe ndi hano ni mwe mutuma mba ndi hano. Guys, ese utekereza ko Nyambo nagera mu mujyi azabona Niyori? Ese utekereza ko Nyambo nagera mu mujyi akabura Niyori azakora iki? Ese Nyambo nabura Niyori azemera gukundana na Yves? Ese guys, ubona Nyambo abuze Niyori agakundana na Yves, ubona? Nyambo atazabyicuza? Ese guys, ubona Nyambo Yves namutera injuga zigafata, ubona Nyambo ibi bintu byo agiye gukora nabura Niyori, urabona atazabyicuza ubuzima bwe bwose? Guys, icyo nkusaba wowe ni uko watanga ibitekerezo byawe, ubundi ukambwira ukuntu wumva muri filime yacu Ibanga. Ese guys, twigarukiye kuri Gahima ndetse na Jojo ndetse na Dete wabo, ko tubona ibibazo byabagwiriye, barakora iki? Ese guys, ubu ngubu ko tuzi neza ko Gahima buri kintu cyose cyahuza Jojo ndetse na Dete kiri kumutera ubwoba, ese guys, urabona Gahima atari we urifatisha? Ese urabona Gahima ubwoba bwe buri kuza buri kanya, urabona ubwoba bwe butaratuma noneho Jojo atangira kumukeka ibindi bindi kandi bari gupanga ibindi? Ese guys, Jojo ndetse na Dete ni izihe business bari gupanga muri kino gihe? Guys, turabizi ko ubu ngubu tuvugana Jojo ndetse na Dete bafitanye agakungu muri kino gihe, kandi turabizi ko Dete ari mukeba wa Jojo, kandi Jojo turabizi ko ibyo bintu atarabimenya. Umuntu ubizi wenyine turabizi ko ari Mutesi. Ese Mutesi yaba yarabibwiye Jojo? Ese Mutesi yaba yarabibwiye Jojo, Jojo agatangira apererezaho kugira ngo yisaze? Jojo turabizi ko iyo bamubwiye ikintu, turabizi ko atemera kuba yicara ahantu hamwe. Jojo turabizi ko yaramenyeje ko Gahima yamuciye inyuma kuri Dete. Turabizi ko Jojo ataba ari ahantu hamwe. Turabizi ko ubu ngubu Jojo aba yarafashe umwanzuro kera. Ese guys, utekereza ko ubu ngubu tuvugana Jojo namara kumenya amakuru yuzuye neza ko Gahima we na Dete bagaciyeho, namara kumenya neza ko Gahima na Dete baryamanye, uratekereza ko Gahima azakorerwa iki? Ese guys, ujya utekereza umunsi Jojo yamenyesha amakuru afatika, afite amakuru afatika neza ko Dete yamuciye inyuma kuri Gahima, ese guys, wowe ujya utekereza ikintu Dete yakorerwa? Ese ujya utekereza Jojo noneho ubusazi bwe butazamukira rimwe? Ese ujya utekereza ikintu yakorera noneho Gahima, cyangwa se ikintu yakorera Dete? Guys, niba uri umunyamuryango, murabizi ko filime yacu Ibanga ihari, kandi murabizi ko ibikorwa byose tuba turi gukora umunsi ku munsi ari mwe tuba turi gukorera. Icyo mbasaba ni uko mwatera inkunga yanyu mukora subscribe kugira ngo mujye mubona ibikorwa byose mutarinze mwaruha. Icya mbere mba mbasaba ni ukugira ngo mube mwakora subscribe. Ikindi cya kabiri ni ukugira ngo mube mwatanga ibitekerezo bya wundi, mukambwira ukuntu muba mwiyumva kuri filime yacu Ibanga. Guys, rero turabizi ko Niyori nta mahirwe afite yo kuba yagaruka mu cyaro. Turabizi ko Niyori na nimero zo kugira ngo abe yahamagara mu cyaro, turabizi ko yamaze kuba yazibagirwa. Niyori turabizi ko amahirwe yo kuba yasubira iwabo mu cyaro ni makeya kurenza yo kuba yahama muri Kigali. Ese guys, ujya utekereza mu gihe Niyori yasubiye mu cyaro ikintu cyaba kuri Yves? Ese ujya utekereza Niyori mu gihe noneho yahuye na mama Kiramani ikintu cyamubaho? Ese ujya utekereza mu gihe noneho Niyori yahuye na papa Kiramani icyahaba? Guys, wowe icyo nkusaba ni ukugira ngo ube wakora subscribe hano kuri Link Empire. Icyo nkusaba ni ukugira ngo ube umunyamuryango wa filime yacu Ibanga. Ubu ngubu tuvugana Soso yamaze kuba yahura na Niyori. Ese urabona Niyori niwe afite amahirwe yo kuba yagumana na Soso akamugeza ahantu Niyori yabaho neza? Ese guys, Soso ko ahuye na Niyori aramufasha iki? Ese Soso kuri ino nshuro agiye kuba yakora iki noneho? Guys, turabizi ko Soso atari umuntu mubi. Turabizi ko Soso atari umuntu mubi ku buryo yagirira nabi Niyori, ku buryo yanga no kumufasha. Turabizi ko ubu ngubu tuvugana Niyori aguye mu maboko meza. Niyori ubu ngubu tuvugana ahantu hageze ni ahantu heza. Guys, turabizi ko filime yacu Ibanga muyikunda, kandi natwe murabizi ukuntu tubakunda. Murabizi ko ibikorwa byose tuba turukora umunsi ku munsi rimwe tuba turimo gukorera. Murabizi ko mwe mudahari natwe ntitwakora. Ese guys, uratekereza filime yacu Ibanga noneho itari gufata indi ntera? Guys, turabizi ko ubu ngubu tuvugana ntabwo tuzi amakuru ya Egide ndetse na Anita, ibyabaho bizagarukira. Ntabwo tuzi niba bazasubirana cyangwa se umwe azakomeza ize nzira n'undi nawe agakomeza ize nzira. Ntabwo tuzi ibyabo ahantu bizarangirira. Rufendeke we ntabwo tuzi imishinga ye aho yapfiriye. Rufendeke imishinga yo kuba yakwerera Papa Kiramani umwana wa Anita, ntabwo tuzi imishinga ze zapfiriye. Guys, ese ubona Papa Kiramani nibamara kumushingira umwana wa Anita, urabona Papa Kiramani atazahita noneho ajya mu byago birenze? Papa Kiramani ubu ngubu tuvugana ibyago bitangiye kuba byamubana byinshi, bigira ukuntu Tereza yamaze kuba yamutesha umutwe. None hari Niyori wageze mu mujyi uri kuvugwa ahantu hose, noneho hagiye guhita hajyaho n'umwana wa Anita bagiye kumushingira ndetse atari n'umwana we. Ese guys, urabona Papa Kiramani kuri ino nshuro ikintu arakora kugira ngo abone amahoro ari ikihe? Ese umwana wa Anita nibamara kumushyiraho, urabona Papa Kiramani arakora iki? Ese Mama Kiramani we namara kumva neza ko bamaze kuba bamushinja inda ya Anita, urabona Mama Kiramani we arakora iki? Ese Kiramani we yakora iki? Kiramani turabizi ko azi neza ko Anita adatwite. Kiramani turabizi ko azi neza ko Anita akundana na Ejide, kandi tukaba tuzi neza ko azi neza ko hari undi mubano yari afitanye na Rufendeke. Ese guys, Kiramani urukubona nibamara gushinja papa we ko umwana we Anita atwite ari umwana wa papa we, urabona Kiramani azabyakira gutyo? Ese urabona Kiramani azabyihanganira gutyo? Guys, niba uri umukunzi w'Ibanga, ndagusaba kugira ngo ube wakurikirana ibikorwa byose mpande kubagezaho umunsi ku munsi, kugira ngo ube waba umunyamuryango wa filime yacu Ibanga. Kandi urabizi neza ko ibikorwa byose mpande gukora umunsi ku munsi ari mwe muba mutumye turi kubikora. Icyo nkusaba ni ukugira ngo ntuve hano kuri Venki Empire udakoze subscribe, kugira ngo ube waba umunyamuryango wuzuye wa filime yacu Ibanga. Ese guys, filime yacu Ibanga uri kubona iri kugana he? Ese Tereza namara kumenya amakuru ko Niyori kugira ngo abure ari Ive wabigizemo uruhare, ese utekereza ko Ive yakorerwa iki? Ese utekereza ko Tereza namenya amakuru neza ko Niyori kugira ngo abure ari Ive wamushimuse, ese Ive uratekereza azarengera he? Tereza turabizi ko ku mwana we nta mikino afite. Tereza turabizi ko ku mwana we nta mikino yazana muri kano gakino. Tereza turabizi ko kuri Niyori buri kimwe cyose yagikora kugira ngo abone Niyori abayeho yishimye. Turabizi ko Tereza yakora buri kimwe cyose kugira ngo abone Niyori abayeho neza ndetse abayeho yishimiye ukuntu abayeho. Ese guys, uratekereza kuri ino nshuro Tereza arakora iki? Ese uratekereza noneho Niyori kuri ino nshuro noneho we arakora iki? Noneho wose uratekereza Soso uhuye na Niyori watazi akaba abonye ari Kiramani, uratekereza Soso we arakora iki? Ese Ejide we ndetse na Anita, uratekereza noneho bo barakora iki? Ese guys, Queen we na Kiramani, uratekereza imyanzuro barafata ari iyihe? Ese Kiramani arera urabwire Queen ukuri kose ko ari we James, cyangwa se Kiramani arakomeza ahishe amabanga ye? Guys, wowe. Icyo ngusaba ni ukugira ngo ntuve hano kuri Venke Empire udakoze subscribe, kugira ngo tube twajyana mu bindi bikorwa byose tuba turakubagezaho umunsi ku munsi. Icya kabiri ngusaba ni ukugira ngo nuve hano kuri Venke Empire udatanze ibitekerezo byawe, niba uri umunyamuryango wa filime yacu Ibanga. Guys, ese urabona filime yacu Ibanga itari gufata indi ntera? Icyo ngusaba wowe ni ugukurikirana ibikorwa byose mpande kubagezaho umunsi ku munsi, kandi icyo ngusaba ni ukuba umunyamuryango, kandi ndagushimira kuba ukurikirana ibikorwa byose mpande kubagezaho umunsi ku munsi hano kuri Venke Empire.